ubu aka kanya turi mu rukiko rukuru mpuzamahanga rwa Iraqi IHT, Iraq High Tribunal. Umujyi ni Baghdad. Twese twahujwe no kumva umwanzuro w'urukiko rufatira abashinzwe ibyaha bari muri iyi nzu. Umwe muri bo ni Saddam Hussein. Aha dutangiye umucamanza aba Saddam Hussein guhaguruka, ati haguruka. Umva umwanzuro w'urukiko rwagufatiye ariko uhagaze. Saddam nawe ati ariko na hano ndumva. Umucamanza ati yego ariko nyine haguruka. Saddam atoya sinibureke kwicara. Umucamanza ati haguruka. Ako kanya umucamanza ahita asaba abashinzwe umutekano mu rukiko ati mumuhagurutse. Saddam ati ndakomeza kwicara. Abashinzwe umutekano nabo bahagurutsa Saddam Hussein ku gato. Saddam ati ariko mwimbabaza ikiganza. Umucamanza abonye Saddam ahagaze ahita asaba abashinzwe umutekano kumuva imbere bakagenda. Ati umusige mugende. Saddam abwiye abashinzwe umutekano ati mundeke n'ubundi mwe ntacyo navugana namwe. Saddam Hussein agihagarara, umucamanza yatangiye ati urukiko rwanzuye ko rwakatiye uregwa Saddam Hussein al-Majid kwitwa Amanitswe kubera uruhare. Saddam ati harakabaho abaturage ba Iraq, ati harakabaho ibigo by'Abarabu n'Abayisilamu. Aha turi tariki ya 5 Ukuboza muri 2006. Saddam Hussein ahamwe n'icyaha. Tariki ya 30 Ukuboza Saddam Hussein yishwe urwo yakatiwe. Mbese yapfuye Amanitswe. Uko mubibona niko byagenze. Uko dutangiye niko turi busoze. Ubu sasa ngaho mwambare mwikwize, ubundi mukenyeye ikigabo mukomeze, ubundi twivugiye ku mateka ya Saddam Hussein. Ese wowe Saddam Hussein wanzwaga igwa na Amerika waba umuzi koko? Nize nkuru za kera wajyaga wumva kuri Saddam Hussein? Ese uribuka twa dutoroshi twa kera atwadutse watumurika ku gikuta ukabona Saddam Hussein arimo gusamba? Ngaho fata akanya gato mbere yuko dutangira urugendo rw'amateka ye, ubundi nawe wisange maze dusangize ku byo waba umuziho. Gusa ariko niba wishimira kandi ukaba ukunda kumva ibiganiro by'amateka, uyu niwo mwanya mwiza ukanda subscribe kubera ko wamaze kugera ahantu hanya Umani TV, aho dukura amateka mu nyandiko maze tukagufasha kuyumva no kuyibukiranya mu buryo bw'amajwi. Reba ko wakanze subscribe, ariko niba utarayikanda ikande ubundi we mu muryango mugari wa Umani TV. Nje Gisale Hasani, iyi ni Umani TV. Bahaye ikaze. وعاش شعبنا العظيم وأمتنا المجيدة. Mu butayu bwa Mesopotamiya niho hantu haturutse ibitekerezo bya mbere by'ubutegetsi n'inkomoko z'amateka y'isi. Niho havutse umugabo waje guhindura umuvuduko w'amateka yo mu karere ku isi yose. Yitirwaga izina ryari kumenyekana hose, Saddam Hussein Abdal al-Majid al-Tikriti. Hari abamubonagamo nk'intwari, hari abamubonaga nk'umunyagitugu, hari abamufataga nk'umurinzi w'icyubahiro cy'Abarabu, abandi bakamufata nk'inkoramaraso. Ariko icy'ukuri nuko amateka yuzuye umwijima n'urw'abatabaro, insanganyamatsiko z'ubutegetsi bw'igitugu, intambara, politiki, ubwoba, ubutasi n'urusyo rw'ubutegetsi rwongeye kuvuguruzwa n'isi yose, nubwo harimo ingufu zidasanzwe z'umugabo wizeye ko ubutegetsi bwe aribwo bwari bukwiye kuramba. Saddam yaravuze ati if you kill a person you are murdered, if you kill hundreds of thousands you are conqueror. Mu Kinyarwanda yavugaga ko iyo wishe umuntu umwe uba umwicanyi, ariko iyo wishe ibihumbi n'ibihumbagiza by'abantu uba umutsinzi. Aya ni amagambo yavuze yerekana ko ubutabera bwasaga n'ubutabaho. Ubundi Saddam Hussein yavukiye ahitwa Halabja hafi ya Tikrit muri Iraq. Avuka ku wa 28 Mata 1937. Umuryango we wari ukeye cyane kandi warahuye n'ibizazane n'ibibazo bikomeye, kuko se Hussein Abdal Majid yari umushumba nyuma yo gutera inda yaburiwe irengero burundu. Sibazi niba yarapfuye cyangwa yarashatse undi mugore. Gusa yagiye mbere yuko Saddam Hussein avuka. Akivuka mukuru yaje kwitwa na kanseri. Ibi bituma nyina wa Saddam Hussein Subha Turfa agira ikibazo cy'ihungabana yatewe n'urwo ruhurirane rw'ibibazo yagize. Ibi bituma Saddam Hussein atitabwaho ngo abone urukundo rwuzuye rwa kibyeyi. Yakuze ari umwana ubabaye kuko nta cyari kumushimisha yewe n'iki na kimwe yabonaga.
ageze mu myaka 3 yohejwe mu murwa mukuru i Baghdad kuba kwa nyirarume witwa Kailala Turfa wari umusirikare ndetse akaba n'umurwanashyaka wa Baath Party, yewe akaba n'umwe mu bari baramaze kwigarurira ibitekerezo bya Pan-Arabism. Gusa nubwo Saddam Hussein yanyuze muri ibibazo byo mu bwana byatumye akura yumva ko abantu batamukunda, ahubwo akurana ishyaka ry'uko agomba kuba ikintu gikaze cyubashywe kandi gihamye. Yigeze no kuvuga ku magambo agaragaza ubuzima bwe bwo mu bwana ati, mu bwana bwanjye bwangishije isomo rimwe, ntukizere umuntu n'umwe kandi ntugatinye umuntu n'umwe. My childhood taught me one lesson: trust no one, fear no one. Uyu niwo muzi w'umuntu waje kuvamo Saddam Hussein wanditse amateka turi kumva ubu. Hashize imyaka mike Saddam yaje kugaruka kwa nyina, gusa asanga mama we yarashatse undi mugabo, gusa ntibabana neza ahubwo ahita yisubira kwa nyirarume muri Baghdad. Kailala Turfa niwe watangiye gutoza Saddam kwanga abakoloni, kwanga abaperesi b'abanya-Irani no gukunda uburyo bw'abanya-Iraqi. Turfa yamusomeshaga ibitabo by'abarwanyi b'Abarabu, ibiganiro by'ubukoloni bw'Abongereza n'inyigisho zifite ishingiro kuri Nationalism za Baath. Bigeze mu 1950 Saddam yari amaze kuba umusore wifitemo uburakari, icyizere n'ingeso ikomeye yo kwihorera. Nibwo yinjiraga muri Baath Party, yari afite imyaka 20 gusa. Icyo gihe nibwo Iraqi yari mu bibazo by'ubutegetsi bw'abakoloni n'igitugu cy'Abongereza. Mu 1959 Saddam yinjiye mu mugambi wo kwica minisitiri w'intebe w'icyo gihe Abdul Karim Qasim, wari umwanzi ukomeye w'ishyaka Baath. Umugambi wabo warapfubye, Saddam araraswa arakomereka, gusa ariko ku bw'amahirwe ararokoka. Nyuma yaho yahise ahungira muri Syria, akomeza muri Egiputa aho yakomeje amasomo mu bijyanye n'amategeko ya ideology ya Baath. Gusa nubwo yabaga iyo mu buhungiro mu mahanga, yahoraga avuga ati, umunsi nzagaruka muri Iraq nzayobora igihugu. Mbese yari yizeye kuba perezida. Igihe cyarageze maze mu 1963 ubutegetsi bwa Qasim burasenyuka, ubundi Baath Party ibona umwanya. Ubwo nibwo Saddam Hussein yagarutse mu gihugu mu ibanga. Bitamaze kabiri ubutegetsi bwayoborwaga na Baath bwaje guhirikwa n'abasirikare maze bafata igihugu. Gusa ariko Saddam wari warageze mu gihugu nawe yatangiye gukora ibintu bye bucece kandi mu ibanga rikomeye. Yashinze uburyo bw'ubutasi bw'umutamenwa, ashinga amatsinda yihariye no kwica no kureshya abanzi ba Baath. Mu 1968 Baath Party yongeye gufata ubutegetsi. Saddam aba visi perezida mu gihugu akiri muto cyane. Perezida Ahmed Hassan al-Bakri yari mukuru kandi unaniwe. Saddam we yari umusore ukomeye, ufite ingufu, udafite ubwoba bwo kwica cyangwa gufata ibyemezo bikomeye. Nubwo Hassan yari perezida, ariko hafi imyanzuro yose n'amategeko yose yafatwaga kandi agashyirwaho na Saddam Hussein, kuko nibwo Saddam Hussein yahise yubaka umutekano w'imbere, ubutasi bwa Mukrabat, ingabo ze bwite Special Republican Guard, ubutegetsi bushingiye ku bwoba. Uwo munsi nibwo Saddam Hussein yakoresheje amagambo atazibagirana ubwo yavugaga ati, igihe ushaka ubutegetsi ntabwo ubutegereza ahubwo urabufata. When you want power, you don't wait for it, you take it. Mu 1979 Saddam Hussein yahatiye perezida al-Bakri kwegura mu buryo bwihuse. Ubundi wari warababajwe n'ubuzima agahigira gukwata ubutegetsi, nibwo inzozi ze zabaye impamo. Icyo gihe yahise afata ubutegetsi, ariko mbere yo kwicara neza ngo atuze ubundi ayobora bifatanyije no gutegeka, yagombaga kubanza kumenya neza ko nta wundi uwo ari we wese uzamukoma imbere. Ku munsi wa mbere yicara mu nama nkuru ya Baath, yazanye urutonde rw'abantu yashinjaga ubugambanyi. Mu rukiko rwa politike rwahise rutangiraho. Imbere y'abayobozi bose abantu 33 barafatwa, abandi bakurikiraho bashinjwaga kuba abanzi b'igihugu, biveye nubwo benshi bari mu nshuti ze. Umwe mu barokotse yaje kuvuga ko Saddam yabakubitiraga urupfu mu kajwi keza ati, let the traitors confess before their death. Reka abagambanyi bicuze mbere y'uko bapfa. Byabaye uwo munsi byashyize umukono ku mateka mashya. Iraq yabaye igihugu kigengwa n'umuntu umwe, ijambo rimwe, icyizere kimwe, ni Saddam Hussein. N'abandi baperezida bose, Saddam Hussein yahise atangira gahunda zo kubaka igihugu cya Iraq, maze inzu ndende za Baghdad zirubakwa, imihanda, ibiraro, amashuri, ibitaro biraguka.
gutanga serivisi ku baturage bari bashyigikiye ubutegetsi no guhonyora abataravugwaga rumwe bitangira ubwo. Iki gihe abayisilamu bo mu bwoko bw'abashiya bari mu kaga, abakarudi baricwaga, abarwanyaga ubutegetsi bashakishwaga bukware amanywa n'ijoro, ndetse n'abanyapolitike batavugwaga rumwe bakaburirwa irengero. Ubutasi bwa Mukrabati bwari bukomeye ku rwego rutigeze rubaho no muri aka karere. Umuntu wese wavugaga nabi izina rya Saddam, uwo mwuka wabaga uwa nyuma. Aha niho Saddam yavuze ati, if you want to control the people, control what they fear. Ibi byose urupfu n'ubwoba nibyo byarangaga ubutegetsi bwe bwose. Amaze kumva ko igihugu cye gishyize ku murongo, Saddam yateye Iran mu 1980. Yumvaga ko kubera ingaruka Iran yagize muri revolution ya Khomeini, yari yizeye ko Iraq igomba gutsinda Iran, n'ubwo rwose ko Saddam yatekerezaga atari ko byagenze, kuko ahubwo Iran yihagaze ubundi ko barwana inkundura karava. Aha Saddam yarwanaga ashaka gushimangira ko ubuyobozi bwe bukomeye ku isi. Yashakaga guhagarika imyiganano y'abashiya barwanyaga ubutegetsi bwa Iraq. Yashakaga kandi no gufata ubutegetsi bw'umuyisilamu bwari bukunzwe n'abaturage benshi mu karere maze akabwikubira. Ariko kandi yashakaga no kwagura imipaka mu gace ka Shat al-Arab. Iyi ntambara yamaze imyaka 8 yahitanye abarenga miliyoni 1. Muri iyi ntambara Saddam yakoresheje intwaro za kirimbuzi kuri Iran. Ibi byatumye amahanga amuhagurukira. Mu 1988 impande zombi Iran na Iraq bumvikanye ko bagomba gushyira hasi intwaro maze bagahagarika intambara. Nyuma y'iyi ntambara Saddam Hussein yahise agira ubwoko bw'abakarudi babaga mu gihugu. Icyo gihe abakarudi bari biganje cyane muri Iraq, ubundi Saddam Hussein bose yifuza kubarimbura, abashinja ko bafashije Iran mu ntambara. Nibwo Saddam Hussein na mwishywa we Hassan al-Majidi bahise bategura icyo bise Anfal. Ni igikorwa cya gisirikare gusa cyasaga n'imeruka ku bakarudi bose babaga muri Iraq. Muri Anfal, aho umukarudi wese yarafashwe ubundi aricwa, imidugudu yabo irarimburwa, abarokotse barahunga. Gusa ariko abari batuye mu mudugudu wa Halabja nibo babonye imeruka nyayo, kuko Saddam Hussein n'ingabo ze bakoresheje ibitwaro kirimbuzi birimo nka mustard gases, sarin, VX n'izindi. Saddam Hussein kandi yahise akora Genocide y'abakarudi mu 1988 nyine muri uwo mwaka, maze abasaza, abana n'abagore baricwa, abandi barashinyagurirwa, ndetse abandi bashikingurwa ari bazima. Ibi nibyo byahise byemezwa ku rwego mpuzamahanga akari Genocide yakorewe abakarudi. Nyuma y'intambara ya Iran, Saddam yifashe ku gahanga kuko ubukungu bwari bwarahungabanye, amafaranga y'igihugu yarashize, ingabo zari zarakomeretse ariko zigifite akabaraga. Icyo gihe Kuwait yari igihugu gikungahaye kuri peteroli. Saddam yahise ashinja Kuwait gukoresha peteroli nyinshi cyane ku isoko, kwangiza ubukungu bwa Iraq, ndetse no kwiba peteroli ku mupaka w'ibihugu byombi. Ku wa 2 Kanama 1990 Iraq yateye Kuwait, maze mu masaha 36 gusa Kuwait yahise ihinduka intara ya Iraq. Ibi Amerika, Abongereza nabo bari bafatanyije byarabatunguye cyane, kuko Iraq yabikoze nawe igisha inama, kandi yagombaga kugarura iki gice kuri Iraq, kuko na mbere y'ubukoloni iyi Kuwait yahoze ari kuri Iraq. Ibi nibyo byatumye Amerika n'Abongereza bahuriza hamwe imbaraga z'ibihugu 34 maze biyemeza kurwanya ibikorwa bya Iraq yari yadukanye byo gushimuta ibihugu byo mu burengerazuba byari byegereye iki gihugu. Gusa ibi ntabwo byateye ubwoba Saddam Hussein, kuko yahise atangaza rwose ko yiteguye intambara yo yaturuka hose. Yavuze mu magambo ye ati, if Bush wants war, then let it be a war of fire. Ati niba Bush ashaka intambara, nareke ibe intambara y'imoto. Iki gihe Iraq ntabwo yari igihuye na Amerika gusa, ahubwo yari igiye guhura n'isi yose. Mu 1991 Operation Desert Storm nibwo yatangiye. Iraq iraraswa, ingabo zayo zitsindwa mu minsi mike gusa. Nyuma yo gutsindwa, Saddam yatangiye gahunda yo kwihorera, maze abashiya bose babaga muri Basra baricwa, abakarudi bashyirwa ku mpinga, maze Mukrabati kaza umurego. Niba warumvishe ibyo wakoze muri uwo mwaka ntuzabyibagirwa. Nyuma yo gutsindwa muri Gulf War, Iraq yabaye igihugu cyugarijwe n'ibihano bikomeye bya UN, United Nations. Amafaranga yarabuze, imiti irabura, ibiryo birahenda, abana bapfa ku bwinshi,
Gusa nubwo igihugu cyari mu kaga, ariko Saddam yakomeje kwereka abanya-Iraq ko ari umuyobozi ukomeye. Nibwo aho gukemura ibibazo byari byugaruje igihugu, ahubwo yahisemo kubaka ibikorwa bimwitirira, harimo inzu ndende zubatswe za Palaces of Saddam, ibitabo byanditse Bibiliya n'ingoma za Nebukadinezari, avangamo n'izina rye, ndetse haduka filimi, imideli n'indirimbo zimuhimbaza. Mu bihumbi 2003 Amerika yashinje Saddam Hussein gukora intwaro za kirimbuzi, gufasha umutwe w'iterabwoba wa Al-Qaeda wa Osama bin Laden nawe wahigwaga bukware na Amerika icyo gihe, ndetse no kubangamira amahoro n'umutekano w'isi. Iki gihe nubwo nta bimenyetso bihagije byabayeho, Leta Zunze Ubumwe za Amerika n'Abongereza bafashe icyemezo cyo guhirika Saddam Hussein nabo babajije. Nibwo kuwa 20 Werurwe 2003 ibisasu byaturikiye mu murwa mukuru Baghdad. Icyo gihe ingabo za Saddam zaratsinzwe, zimwe zirapfa izindi zirahunga. Ubu nibwo kuwa 9 Mata 2003 Saddam yatorotse, ubundi abanyamerika binjira muri Baghdad bemye kandi nta nkomyi. Ibi byari ikimenyetso cyo guhirima k'ubutegetsi bwari bumaze imyaka 24 bukomeye. Nk'uko ijya ibigenza kandi gushakira gushyika ibinyujije muri CIA, kuwa 13 Ukuboza muri 2003 Saddam yafatiwe umusozi wa Al-Dawri hafi ya Tikrit. Aha yari mu mwobo, atagira intwaro, ahubwo rwose yarashaje. Iki gihe yabwiye abasirikare bamufasha ati, "I'm Saddam Hussein, the president of Iraq. I want to negotiate." Ariko aha amazi yari yaramaze kurenga inkombe, kuko ntibyari bikiri igihe cyo kuganira, ahubwo cyari cyo gihe cyiza cyo kubazwa no kuryozwa inzirakarengane zose yishe. Aho twahereye murahibuka, ubu turi gusoza. Saddam Hussein yashyikirijwe urukiko rwa Iraq maze ashinjwa ibyaha bitandukanye birimo kwica abaturage n'inzirakarengane, gukoresha intwaro za kirimbuzi ku bakarudi, gukandamiza abashiya no kurema ubutegetsi bw'igitugu. Muri 2006 urubanza rwarangiye, Saddam yakatiwe urwo gupfa Amanitswe, gusa we yasabaga ko yakitwa arashwe. Itariki nyayo yarageze, maze kuwa 30 Ukuboza 2006 mu gitondo cya kare Saddam yaramanitswe, umugeni arataha. Gusa ariko kuva icyo gihe Iraq ntiyongeye gutuza. Nubwo yapfuye, ariko Saddam Hussein hari isomo rikomeye yadusigiye. Nk'abandi bose bamenye ko ubutegetsi bw'igitugu burangira nabi, imbaraga ziremwa n'ubwoba ariko ntizirambe. Politiki z'akarere ka Midista zishobora gusenya ibihugu, kandi ko intambara zishobora gusiga imbuto z'umwijima mu mashyaka, amadini n'imiryango. Amateka ya Saddam Hussein ibitonyanga byinshi by'amaraso n'ubutegetsi. Ibi bituma abantu bibaza, ese intwari biyihe? Ese umunyagitugu abande? Ese ubutegetsi bw'igitugu butuma igihugu gikomera cyangwa bucyubika mu rwobo? Saddam yasize urusaku rwe mu mateka ya Iraq ndetse no mu mateka y'isi yose. Ntawe ushobora kuvuga Iraq ya none atamuvuze, byaba ari ukuri cyangwa ibinyoma. Byose byavuye mu izina rye. Uwo ni Saddam Hussein, umugabo wahinduye amateka ariko nayo akamwibirindura, ubundi akamwubika. Gusa reka ngushimire wowe tugeranye kuri uyu munota, uri uw'icyubahiro kandi uri uw'agaciro. Kora subscribe niba wakunze iki cyegeranyo, kanda like maze ujye muri komenti, maze ubutaha dusubukure twongeye gusangira no kwibukiranya amateka n'ubumenyi y'ibyabayeho. Nje ndi Saleh Hasani, iyi ni Man TV. Ndabashimiye.